Ese kubera iki uyu mugabo ngo ni Bruce Melody, iyo tugeze mwa bino bihe byo kwibuka ahita yisohokera igihugu akigendera mu mahanga? Aya ni amagambo yarikoroje cyane cyane hano ku mbuga nkoranyambaga mwa kino gihe dutangira twifatikanya twese nabo nk'Abanyarwanda mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, ubwo byakorojwe bikandikwa ndetse bigashyirwa hanze n'umugabo witwa Kazungu Kabosi kuri Instagram, akabaza impamvu Bruce Melody we ataza aza mu bihe byo kwibuka cyangwa ifatikanye n'abandi, kuko we ahita yisohokera igihugu aho batari kwibuka, hanyuma akigendera muri iyo mishinga, mu gihe mu Rwanda nyine mu gihe cy'icyunamo ibikorwa bishimisha cyangwa se rusange biba bihagaze kugira ngo tubashe kwibuka inzirakarengane zazize Jenoside 1994 z'Abatutsi. None Kazungu Kabosi yabyibajije, vuga ati byaje kugenda gute rero? Nyuma yo kubyibaza byaje guteza impagarara ku mbuga nkoranyambaga. Ariko mu minsi yashize nabwo uwitwa Yago, ubwo yari ari gushwana na Bruce Melody, yigeze abivuga, aravuga ngo ese kubera iki Bruce Melody we ataza apostinga cyangwa se avuge ku bijyanye no kwibuka cyangwa se no mu gihe cyo kwibuka, kuki ataza yifatikanya n'abandi Banyarwanda, ngo muzakurikire imbuga nkoranyambaga ziwe, ngo murebe, ngo mwitegereze, ntabwo aza yifatikanya n'abandi Banyarwanda. Ibyo byose abantu bamaze kubiteranya bakomeje kwibaza ese ni ukubera iki? Kazungu Kabosi nawe nyuma yo kubivuga, muri commentaire baje kumwataka, biba urundi rundi. Lucky Nzeyimana aramubwira ati ibyo uvuga ntabyo uzi, ibyo urimo ntabyo uzi. Baratongana cyane, bikomeza kuba uruntu runtu muri rusange, bikomezwa kwibazwaho n'abantu benshi. Abandi bati wowe ushomba Bruce Melody, Bruce Melody uramwanga, ese ni ukubera iki wanga Bruce Melody? Amagambo aba menshi cyane, benshi bakomeza kwibaza ngo impamvu uyu mutipe ngo ni Kazungu yanga Bruce Melody cyane kugeza aho ashaka no kumuteranya, akaza kuvuga ko Bruce Melody atifatanya n'abandi. Ku rundi ruhande ariko waza kubyitegereza, nabwo waza kubireba neza mugani, ukaza kwibaza impamvu nyine mugani Bruce Melody mwa bino bihe aribwo akunda we kuba atari mu Rwanda, yigendeye mu mishinga, kugira ngo iyi mishinga izase nirangira cyangwa se ise nigera ku musozo, Bruce Melody yifitiye umuziki agiye kwisorera cyangwa se yifitiye we igihangano yishyirira hanze cyiwe.